ngombwa unamusome no ku gitsina unamusise. Ubundi gusisa nibyo bintu bya mbere biryohera umukobwa cyane. Banza unamusise. Gusisa ni ikintu gufata ururimi rwawe ukarigata mu gitsina cy'umukobwa akabumbura amaguru ye akirekura nawe ukamurongora wishimye. Noneho iyo bigize mu kunyaza rero sasa ntago ugira unyaza. Hari abatipe bagira defo ukabona akuryamyeho akunyaje akuryamyeho. Oya, ibyo bintu biravunana cyane binatwica mu gatuza. Hello guys, hello friend, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Ndabashimiye cyane kubwo ubufasha bwanyu mujye mudukorera, kuko mudukurikirana kandi tukanabibona cyane. Nuko bitashoboka ngo mbabone, ariko bamwe muri bo nzahura nabo nzabagurira akantu. Meze mute data abashiti banjye? Njya mbibutsa hari ukuntu nshimiye abantu bose bakora subscribe bagira bate. Hari umuntu wambwiye ngo ese ubundi iyo umukobwa akenshi abakobwa benshi ngo bakunda kubeshya ngo akenshi ngo umukobwa ngo ashobora kukubwira ko yarangije ngo atarangije, ngo cyangwa se ni gute warongora umukobwa akanyara, cyangwa se akaba bishaka cyane ku buryo akwisabira. Ndumva icyo kibazo ni nkaho nakivuzeho, ariko ndongera nkibabwire. Ubundi umukobwa ntabwo ashaka gukora sex nkuko abahungu mubishaka, sibyo? Biva mu mutwe we. Kandi wowe yushyukwe imboro irahaguruka tukabibona ko yahagaze, ariko umukobwa ntabwo gihaguruka, sibyo? Ubyumva wenda iyo wumvishe hashyushye cyangwa se hateragura cyangwa se ubona hatose, ariko ubundi ntabwo upfa kumenya ko umukobwa yashyukwe. Ni kimwe nko kumenya ko umukobwa atarangije, kuko wowe urasohora kandi we ntagasohora. Rero biranagoranye cyane ubundi kumenya niba umukobwa yashyukwe cyangwa se yarangije. Nizere ko mumeze neza. Wowe wakoze subscribe, thank you. Nawe utarayikora kandi subscribe and share and comment, ubundi twikomereze. Ubundi kurongora umukobwa akarangiza cyangwa se ukabimenya ko yarangije, banza umutegure, banza umusaze mu bwonko, banza umusome, nibiba ngombwa unamusome no ku gitsina unamusise. Ubundi gusisa nibyo bintu bya mbere biryohera umukobwa cyane. Banza unamusise. Gusisa ni ikintu gufata ururimi rwawe ukarigata mu gitsina cy'umukobwa. Biraryoha cyane pe, nta muntu utabikunda. Uretse no kuba biryohera umukobwa, no ku muhungu biraryoha iyo amusisa. Biramuryoheye cyane bitewe n'ukuntu umukobwa aba ameze, aba ari hayi, aba yishimye, abataka, bagira gute. Aho ngaho wamushishe ntakureke ko gushaka cyangwa se ntarangize. Umukobwa nawe aba ari ikibazo, aba ari umutwaro mu zindi. So rero nizere ko wowe ugiye kurongora uwo mukobwa, banza umuganize, banza umuterete, banza umukayise, umukore ku mabere, umwigate mu gutwi, mbese umwereka ko muri kumwe, umwereka ko umushaka, nawe agenda yirekura gake gake akakwikururira, akabumbura amaguru ye akirekura, nawe ukamurongora wishimye. Noneho iyo bigize mu kunyaza rero sasa ntago ugira unyaza. Hari abatipe bagira defo ukabona akuryamyeho akunyaje akuryamyeho. Oya, ibyo bintu biravunana cyane binatwica mu gatuza. Murabizi ko amabere y'umukobwa ababara, ariko se iyo uryamiye umuntu ku mabere wangiza ukamushyiraho n'akaboko akandi ukagacisha hagati y'inda yawe n'iye ukajya kumunyaza umuryamiye, wumva ko yaryoherwa? Nese wumva ko umwuka wo guhumeka arawukura he wamuryamiye?
ntago bibaho nta nubwo zanaza. Wowe niba ushaka kunyaza umukobwa witonze, sina ngombwa guhubuka ngo usange wenda ngo niba gushaka sex ngo uyikora ngo ibiki ngo ujye kunyaza huti ntago yazana amavangingo habe na gatonyanga na kamwe. Buriya byose bituruka ku mutwe cyangwa se ku byo wamubwiye. Nta kuntu wantuka cyangwa se ngo ntunganye cyangwa se urugo rwacu ruba rumaze iminsi rurimo intunganya ngo maze nshyuke, ntago bibaho. Ubundi umugore utabwiwe nabi, umugore utarwaye ama infection, umugore udatekereza ibintu byinshi aranyara kandi cyane, kandi no mu mibonano mpuzabitsina ukabona ko abishaka. Naho rero wowe uzi ko ushaka umuntu ukakwirekuraho akunyarira aguhereza ibyishimo, mukahise muvugisha neza, muhe ibyishimo nawe ugomba. Nta muntu utanga ikintu adafite. Ese wahereza umuntu ikintu adafite? Ndaguha ibyishimo se ngenda bifite? Akenshi ndabizi nihereyeho, abakobwa dukunda gukora sex tutabishaka kugira ngo abashari bacu se cyangwa se abo turi kumwe bishime, kubera ko ntago baba baduhaye ibyishimo birenze cyangwa se dushaka. Niba umuntu yaje yifitiye ifemba agahita akukuramo imyenda, ahita ashyiramo niba asesetse muri mwe agahita anyaza ngo ubwo amazi arayabuze, arakubise ararangije araryamye ngo ahwi. Noneho ikibabaje, uzi umuntu kubaza ngo warangije utarangije. Iyo abikubaje kandi nawe ubona ko utarangije, nta kindi uri umukobwa umukorera, uramubwira ati ntarangije, ukanamubeshya. Tujya tubibeshya da kubera mwebwe. None se niba nje kugusura wewe wisetinze ngasanga wanambaye boxer ugahita undyamisha ugahita undongora, uzambaza ngo narangije se nashyuke? Nko kubaza umuntu ngo wateye umurimo utahinze, wateye iki se, imbuto wazikize hehe utahinze? Ni gute ibyo bintu bishoboka? Niba ushaka ko ndangiza, ugashaka ko nkwereka urukundo, ugashaka ko nkuvuburira amazi, ugashaka ko nkwirekuraho nkarisa unganize ubinkiremo nanjye binjyemo. Niba wowe urugero hakuno umunga baryamye we yareka ipeye cyane cyane, bikunze kubaho ndabizi, ukarekipera ukumva ko uwo munsi ushaka kurirwana n'icyana, ukumva ko umunsi ushaka kurongora, ushaka umaze wenda ibyumweru 5 cyangwa se umaze amezi 3 simbizi bitewe n'igihe uruhukira, ushaka kugomba kuba uri kumwe n'umugore uko byamera kose. Wabihereye ukibaza mu gitondo wigejeje nimugoroba, ariko washyuka wenda gusara itamagara baby uri hehe, ndatinda mu gufata kamoto dakishyura, akabafasha kamoto araje. Wenda urugero bitewe nuko udashaka kubyuka, umuhaye umuntu aragera mwishyuye araje, agusanze mu buriri uri na boxer, direct nuguta umwambura oya musoma shinda gukumbuye shiri bikarangira isumurongoro mu mwanya, ntiyashyukwe ntiyagize ute shacyakora ubu mubabaje cyane, kuko akenshi mubikora atabishaka, uramukomeretsa kandi mu kubikora bwa kabiri biramugora cyane, ariyo mpamvu anakwima cyangwa se mukabikora mu Rwanda. Urumva hari n'ahantu horoshye, asaba gutegura, asaba kugenda gakeya, iyo ugiyeyo cyane uramukomeretsa cyangwa se ukamutera ibibazo. Ni ngombwa ko urongora umuntu wamateguye kandi ameze neza. Noneho iyo ugiye kunyaza, nakubwiye ngo ntago wegamira umuntu cyane ngo umutsikamire, umubuze umwuka, umubuze guhumeka, reka ubundi ureguka neza, ugasa nkaho uteye ivi neza, ugashinga inuza akaboko akandi ukagafatisha diki yawe, ubundi uvuga kubitira umwana rugongo, ugabetinisha ukayinyanyigiza amazi agashibuka, umwana akakunyarira akagutosa akaguhindura uruzi. Umva sheri, ubundi wari wabona igitembo cyatobotse kuna amazi abanyanyagira hejuru cyane, nako rero nawe ahitamera akirekura nawe. Kandi ikindi ntabwo ugiye kunyaza cyangwa se ugiye kurongora umugore wawe wihutira kubanza kunyaza, reka
wowe banza umurongore byibura icyo bita gucumita, banze umucumite, banze muganize, banze nyine tu umwinjiza muri mudu niho uze kunyaza ubona ibyo bintu ari fier yabyo. Hahandi ubundi kugira ngo umugore se n'amavangingo nuko aba yirekuye, nuko aba yumva ariyo si yanyuma asigaranye, ari wowe akunda, ari wowe ashaka, akirekura umva yewe arazirasa sha nawe ubwawe ugasigara wishimye ukavuga ati byibura hari akantu nkoze. Ni ngombwa rero ko utegura umuteshire wawe, nawe wa mugore we nyongera umugabo wawe mwandikire 8 cyangwa se umukorere 0. Ntabwo ari ngombwa ko arongora wenyine, nawe ushobora kujya niba ugaramye ukajya wizamura gake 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 ukamuha motivation, ukamwereka ko muri kumwe, ukamwereka ko uhari muri make, muri mu gikorwa kimwe. Abiswe niyo sex iryoha, mukaryoshanya yewana umva ku buryo mwasigara yirahira undi yatekereza uko babikora, urumeza rukaza. Cyangwa hari ukuntu umuntu aba avuye gusura sheri bitewe n'ibihe bagiranye, yagera mu rugo ugasanga bitinzeho, ari mu rugo niba ari koza ibyombo cyangwa se afite ikintu kinari gutekereza, akamwimajina akumva akantu k'agashinge karamutikuye kubera ukuntu nyine ibyishimo bari bafitanye bitewe n'ukuntu bari bameranye, akumva ari gushesha urumeze nyine, akumva aramukumbuye cyane. Seruta ko n'ahantu bavugiye ibintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ahita amutekereza, akibuka bya bihe byiza bagiranye, ugasanga niwe ahoza mu ntekerezo, niwe akumbura, niwe muntu yumva yaha, niwe muntu yumva ko yaruhukiraho umutima n'umushyuko byose. Mu gihe afite umushyuko ari we muntu atekereza. Rero nagushimira kuba waba umuntu ukumburwa, akoze kwicara umuntu akagukumbura akakwamagara, shiri ndagukumbuye ibiki ndagushaka, ako kajambo kararyoha kashiri ndagushaka. Soko haba hari abagore benshi cyangwa se abakobwa benshi bahari, nabivuga ko isaha ku isaha umukobwa abakenewe n'umugabo wese. Bwira umukobwa yatswe nka nimero nk'abahungu bagera muri 5, uwaburaniwe wenda ni 2. Kandi nanone bwira umugabo abonye buri umukobwa mwiza, ababonye nk'abakobwa 10 beza ku munsi, agukunze birenze, cyangwa se suko yaguhisemo kuko uri mwiza, afite amaguru meza, suko yaguhisemo kuko ukeye, usa neza kurusha abandi, wisiga makeup kurusha abandi, cyangwa se wambara kurusha abandi, cyangwa se ufite amafaranga. Yagukunze kubera yuko ugize uryoshye. Niba ushobora guhura wenda bisanzwe mugakora sex mwahujwe n'amafaranga, ako kubera ukuntu uryoshye cyangwa se uko wamwitwaye cyangwa se uko wamuryohereje, ugasanga noneho ubaye n'umugore we aranagushatse. Kuko niba ibyifuzo bye waba ubimugezaho, gute se yajya ahandi, gute se yashaka undi muntu, ugasanga aranagushatse. Niyo mpamvu wa mukobwa wawe rero niba uhaye umuntu ugomba kukimuhata, umva sheri ukakimuhata, kuko uba wiyemeje kumuha n'ubundi uba wamuhaye. Gute umuha utamuhase, gute umwima, gute utamwirekuriraho, umwirekurireho nawe azagushakisha, azagukumbure. Nashimishwa n'umuntu wankumbura, shinda gushaka, shinda gukumbuye, akanyereka ko anshaka, akanyereka ko ibyo nakoze byari sawa. Nge rero nakishimira gukumburwa, nishimira kuryohera umuntu. Niba uhaye umuntu umuryoheye, nawe wa mugabo rwose ubwo niba urongoye umuntu nyine murongore, ureke kumushyira akajagari mu gituba. Yewe nawe uyimushyiramo akajagari, ahubwo gakuremo n'ako bashyizemo, ugakuremo uhareme ukwawe, nk'uko umwogoshe yogosha umuntu yarangiza akamurema bundi bushyashya kuruta uko abandi bamwogoshaga. Rero irungo umugore wawe neza, nawe umugore w'umugabo wawe neza, cyangwa se umukopine wawe cyangwa umukobwa wawe. Ndabashimiye cyane gukurikirana ikiganiro. Icyo dugusaba gukora like and comment. Yari kuri nk'ibisanzwe ikiganiro nakagaruka. Ciao ciao.